Bakabeshya bagakabya ngo rero ngo ubu bagiye kudufunga ngo panda gare igeze mu nzira, baba bababeshya. Ah, cyokoza njye nuko sindi n'umujura, njyewe ubundi ndi umunyabwenge, nta mujura umuntu uba nawe. Reba iki kigiye kurira ngo hagiye kugifunga. Bamwe aba yambaye iyo myenda. Twese Iyo utari umujura ntabwo twese turi abajura, twese turi ngo abajura. Twese turafungwa. Buriya turafungwa. Bure. Buriya niyo myenda yambaye. Reba ino myenda wazanye ubu ngubu. Mube mure. Mwebwe muri abasazi. Njye umufana mu kanya agiye kuza ahita ambwira ati: "Umva wera, itahe." Njye nubwo niba ngeraga nibana ubwenge, niba nicyo bita experience. Umva, njyewe njye ndi umujura wa visiyoma, njye nangana ka ruswa. Afande agahita ambwira ati: "Oya, oya, nimuze." Mushaka se kunyica ngo batatu mube murakababwira? Ntabwo twenyine twaribanye. Twese twaribanye. Aha njye se niba mfite ibyo mpanga na fande, afande Cyangwa ngo umufande samfunga. Samfunga. Samfunga afande se njye kuzari njye buriya rero mbibabwire niba mushaka no kubimenya, nafunzwe inshuro 10 muri gereza. None fande yaravuze ati: "Ntabwo njye nakongera kurwumfunga." N'ubundi njyewe fande hari n'ubwo duhura nkabwira atakira ka byeri imana mutamo mutamo. Niko kuva byari uvuze ni ukagurira cyangwa ni Cyangwa namwe? Yicare abivuge neza. Ivuge neza. Ibyo bintu nabwo wanabifungirwa. Rwose. Ibintu wabifungirwa ari ikintu njye nawe dupanga. Tegereza ibisubizo, shyira kubakoraho iperereza, mwitonde babasubize, siko bimeze. Ngo muri inshuti nka mujya muhura akagusiga. Oya, ibyo bintu ushobora kubisubiramo muri kurwana. Afande. Nasaba polisi. Afande, muri mugoroba mwibanye igitoki niko yaramuvuze. Yabivuze. Akagabo gafite Yabivuze. amahane, ufite amahane wowe akagabo we, amahane ari igihe yase kugabanyuka. Akafana njyewe ubundi. Tonde kwita sasa ya polisi, tonde, witonde, witonde. Dukoraho iperereza tuza niba turi bufungane turafunga. Nagaruka nze kubabwira ibisubizo, urumva? Nuko muze kuzana amahane, ndababwiza ukuri kinama ntabwo nagana namwe, ntabwo nakoranye kose namwe. Ibi ni ibiki biri hano? Ibi ni ibiki? Amapeti. Yewe, kamwicare mutuze, ceceka. Hari ikosa na rimwe wakoze? Ninde wakoze ikosi? Mbafu wakoreye ikosi hehe? Ikosi warikoreye hehe? Gutunga ifumbi no gusukura wese. Wakoze ikosi ubwo ngubwo? No gupfumura inzu irimo ferabeto narabikoze. Wakoze ikosi, uracyabyemera? Nakoze, nakoze fande. Wakoze ikosi, ntabwo wasa nkaho turi kumwe mbafu. Niyo fande. Ese hakuna kosa akafile sitari? Niyo fande. Ese turi kumwe? Yes. Ase ko uyu nguyu yatujije cyangwa uyu nguyu mufite amahane komaze n'ibisubizo, turi kumwe? Yego. Asa aje. Njyewe ubundi sibyo nababwiraga, ndavuze ngo mugurira akabyeri. Hari ikintu akoze se? Hari ikintu akoze? Mujye mwemera. Ntabwo yafunga, ntabwo yafunga. Mbade. Iyo tugiye muri gereza urwo ruhara urwo rutwe rwawe bakarwogoshera gusa. Umva. Mugiye kurya uburoko nigaramiye, mugiye ese? Reka kirabeshya. Ako si ubwo ngubwo urimo uraseka ugiye kurya uburoko, guseka wabihariye hanze. Ndye nzajye ndya bureba, nzajye ndya. Wowe ujya kujya mu buroko, ceceka. Njye ndya bureba. Naceceke. Ngaho haba njye ndya bureba. Ngiye kujya kurya Umuhondo. Hanze. Umva, ariko mwebwe bagiye kubajyana mu buroko, mujye murya ubugori, munywe agakoma. Nje ndi kunywa Hennessy, ndi kurya amafi n'amafiriti na nuza, ariko mugiye kujya mu buroko. Bo ambwiye ko mwebwe uko muri batatu mwitahira, hagasigara uyu muzehe bamwita ngo muvesari. Vesari, tugende. Yananiranye. Amezi. Mutegereza mu mwaka w'amezi 6 cyangwa umwaka umwe, hagati y'amezi 6 cyangwa umwaka umwe. Ni imyaka ibiri. Bye, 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 bye. Bye. Bye mu gihugu.